Muraho neza kandi murakomeye mwe mukomeje gukurikira YouTube channel yanjye. Iyi nzu mbazaniye ni inzu irimo ubuso 1600. Inzu iri kuri kaburimbo, inzu ikora ku mihanda ibiri. Nukuvuga ngo ikibanza inzu iteretsemo gikora ku mihanda ibiri. Ni ahantu hanini cyane i Nyamirambo. Urumva ubuso 1600. Ni ahantu hanini ushatse wacamo ibibanza binini. Byiza bingahe. Aha hantu rero ni heza cyane kuri kaburimbo ku mihanda ibiri, umwe umuhanda uri munsi undi muhanda uri ruguru. Bivuze ngo ni ahantu heza ho kwibera. Nahagaragaje hose muri video, turahatembera murahabonye, harimo n'urutoki hepfo. Ni ahantu wakubakamo amaparitoma ane meza cyane. Niba rero ukeneye ahantu ho kwiturira se cyangwa ukahiturira hose, ahandi ugashyiramo ubusitani buza tubutse, uhakorera business zagutse, ni Nyamirambo kuri kaburimbo, ahantu heza cyane. Haragurishwa amafaranga make ugereranyije n'uko hangana, ugereranyije n'ibindi biciro bigezweho muri iki gihe uko bihagaze, kuko nyiraho arashakamo miliyoni 180 kandi mukaba mwanegosiye. Miliyoni 180 negosiable mu buso 1600. Kuri kaburimbo hakora ku mihanda ibiri i Nyamirambo, nta gushidikanya ko amafaranga atari menshi ugereranyije n'ahandi hantu ko hari ku isoko bihagaze. Ni karibu rero kuri wowe ukeneye kuhasura, biremewe, havuyemo amasaha ya nijoro. Ikindi gihe washaka kuhasura twakugezaho. Nkwibutsa ko iyi ari cano Umusizi Sekarama Real Estate, ahantu hanyuraho ibintu byo kugura no kugurisha gusa, amazu n'ibibanza. Niba rero ukeneye kimwe muri ibyo, watugana tukagufasha. Murakoze cyane, muhawe ikaze. Kora subscribe, ukora na like, ukora ndende no kuri notification. Murakoze.